mu ntangiriro ntabwo kiliziya yemera ko abagabo babana n'abagabo n'abagore bakabana n'abagore, ndetse ibihugu bimwe birabyemera, yewe ndetse n'amatorero amwe arabyemera. Buriya hari amatorero abyemera hirya hino, ariko muri kiliziya gatolika no muri gatisimu dukoresha ya kiliziya gatolika nimero 2357 ivuga yuko ukubana kw'abantu bahuje ibitsina ari ibintu bitari byo, ari amahano. Papa icyo aravuga ati abo bantu bari mu muryango, ntabwo umuryango ugomba kubaha akato, ntabwo umuryango ugomba kubajugunya. Noneho rero agaporopoza, we ntavuga mariage. Papa baramubeshyira, niyo filime yabiteye, noneho abantu bavanamwe ibyo ngibyo. Nicyo cyatumye no muri iryo tangazo nabahaye birimo yuko Papa atigeze abivuga, kandi ubundi bitajyanye no kwemera gatolika. Yewe rero kuva nkiri muto ndabona Rayon Sport yabaga ahangaha i Nyanza, twebwe turabafara turi mu Nyakibanda, ukuvuga ko twateraga umupira kenshi bakadutsinda. Baradutsindaga byinshi, wanza hari igihe badutsinze 9-0. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Twongeye kubaha ikaze inshuti bakunze Impanuro TV. Muri aya masaha murabibona ko twageze mu kigo cy'abihaye Imana, ni muri Eveshe cyangwa se kwa Musenyeri, aho Musenyeri Filipo Rukamba akorera. Tugiye kuganira nawe, ni nyuma yaho hari byinshi byagiye bivugwa muri kiliziya gatolika, yaba ibijyanye n'ibiherutse kuvugwaho, aho Papa ngo aherutse kwemeza ko cyangwa kuvuga ko kiliziya gatolika hari uruhande ihagazeho ku bijyanye no kuba abana bafite cyangwa bahuje ibitsina, abazwi nk'abatinganyi. Twamusuye nk'Impanuro TV kugira ngo tugirane ikiganiro kirambuye, kuraza kubyumva muri iki kiganiro. Twifuje rero kuganira namwe kugira ngo ku ngingo zigera muri 8 n'iya 9 y'utuntu n'utundi, twizeye tudashidikanya ko biraza gufasha abakristo muri rusange n'abandi bantu bazabyumva bakanabireba. Nyakubahwa, nubwo abantu benshi babazi, ariko wenda mwakongera mugasuhuza wenda abakurikiranye iki kiganiro mukanabibwira muri rusange. Murakoze, ndabaramutsa mwese, ndaramutsa n'abatwumva n'abazatwumva ikindi gihe. Nkaba nitwa Musenyeri Filipo Rukamba, ndi umwepiskopi gatolika wa Butare. Muri iki gihe akaba ari uyobora n'inama y'abepiskopi gatolika, nkaba n'umuvugizi wabo muri iyi myaka. Nyuma ni haba undi mukuru niwe uzaba nawe umuvugizi. Ikibazo cya mbere cyangwa ingingo ya mbere, twifuje kumenya amateka ya kiliziya gatolika mu Rwanda. Mbere na mbere, nk'uko mubizi, kiliziya gatolika mu Rwanda yatangiye mu mwaka w'1900. Niho abapadiri baje, abapadiri bera baraza batangira rero kwigisha. Paruwasi ya mbere yari Save, Gusaza, Twaza, mbese bagenda bigisha hirya no hino. Abapadiri babiri ba mbere babaye bo mu 1917. Musenyeri wa mbere w'umunyarwanda abawe mu 1952. Ubu rero muri uyu mwaka wa 1959 niho twagize ukuzuza mbese icyiciro kindi muri kiliziya, tuva ku cyo bitaga misiyoni icyo gihe duhinduka amaparuwasi. Bivuga yuko dufite ubuyobozi bwa kiliziya bwuzuye,
ubu rero muri uyu mwaka w'2020 twagize umukaridinali wa mbere Musenyeri Antoni Kambanda, uzaba azajya yitwa Karidinali Antoni Kambanda. Ibindi bisanzwe muzi ko tugira abapadiri, tugira abiyeguriye Imana, tugira amashuri, tugira amavuriro, ndetse no gufasha abantu bamwe nk'abatabona, ababana n'ubumuga bwo kutabona, bwo kutumva, amayibo. Mbese tugira ibintu byinshi by'ibikorwa byinshi bihari. Hanyuma rero nk'abandi bandi b'Abanyarwanda, Kiliziya Gatolika ikaba yaranyuze mu bihe byiza byayo n'ibihe bya Jenoside, igapfusha abantu, igapfusha abapadiri, igapfusha abakirisitu, ku buryo ubu ngubu turi no mu kintu gisa n'igitangira gushaka uko bamwe muri bo bashyirwa mu cyiciro cy'abatagatifu. Ndakeka bihagije, sinzi ukuntu navuga ibindi, ariko ubwo ushobora kubaza. Wenda aho ngaho ku mateka, urabona turi mu isi yihuta mu iterambere, ariko hari umuntu uba wibaza wenda ati se mu gihe Kiliziya Gatolika yageraga mu Rwanda, uko tubona kiliziya zigezweho zisakaye neza, icyo gihe byabaga bimeze gute? Isura abantu babaga bafite intebe bicaraho, bicaraga ku matafari, byari bihagaze gute ishusho? Akenshi bakoraga intebe zisanzwe za sinzi ukuntu, ni intebe ndende bakicaraho mu kiliziya, ari abantu benshi. Nk'uko n'ubu zimeze, uretse ko ngo noneho bazihana naho umuntu yegama, ariko zari za bakubaka n'ibintu byari bihari, bubakishaga amatafari ahiye cyangwa se adahiye, za rukarakara, cyangwa se bakavanga, bagasakaza amategura. Mbese bubakishaga ibintu bashobora kubona mu Rwanda. Akenshi na za charpente zari ibiti, kuko nyine nibyo byari bishobotse kuboneka icyo gihe, ku buryo bitera n'ibibazo bindi ubu ngubu, kuko izo kiliziya usanga zisaza, tugomba kuvanaho amategura, tugomba gushaka charpente zindi. Ariko mu buryo bwo kubaho, kiliziya zagiye zizamukana n'amajyambere, kuko urumva kugira ngo wubake kiliziya nutangira kuvana ibikoresho hanze byinshi ntibizanagukundira. Nyinshi rero zubatswe n'ibyari bihari, n'abantu bagenda babona uko nko kwicara, nk'utubati bakoresha n'iki. Akenshi n'abafurere n'abapadiri babikoraga bakabishyiraho. Uko Kiliziya Gatolika yagiye itera imbere rero, hari n'izindi nsengero zagiye zivukwa, ndi kuvuga ubwo andi madini n'amatorero yagiye avuka hirya no hino ku isi. Hari ibyagiye bivugwa ko bamwe mu bakirisitu ba Kiliziya Gatolika bagiye bajya mu yandi matorero bakurikiyeyo, ariko inyigisho kuri ubu bita ngo ni prosperity gospel, cyangwa se inyigisho z'ibitangaza, ubuhanuzi. Iki kintu mwarakibonye cyangwa mwacyumvise nk'uko natwe tucyumva? Hari ingamba Kiliziya Gatolika yaba ifite ko kugarura abo bakristo? Nk'uko mubizi, ntabwo amadini cyangwa amatorero mashya yavutse ari ikintu kiri mu Rwanda gusa, kiri ku isi yose, kikaba ari ikintu kigezweho. Abantu benshi bumva yuko ari bwo buryo bwiza bwo gusenga, kuko muri iyo myaka yose n'uburyo bwo gusenga wenda bwagiye buhinduka gatoya. Hari misa ntihinduka,
ibice bya ngombwa ntibihinduka, ariko hari uburyo bwo gusenga bugenda buhinduka. N'iwacu ubwo buryo burahari. Hari abakarismatike baje bakaba bafite uburyo basenga wenda budahuye n'ubw'abakecuru n'abasaza bari bafite, ariko rero ubu hari ibintu byinshi bituma ibyo ngibyo bishoboka. Abantu benshi bagenda bakajya mu nsengero zindi, kenshi ziba ari na ntoya, kenshi usangamo abantu bamwe ni benshi abandi ni bake. Ndakeka yuko kimwe mu bintu bidusaba kwegera abantu, kubaba hafi. Wenda kiliziya itangira urabona abantu bazaga bayigana cyane kurushaho, bijyana wenda n'ubuyobozi bw'abantu. N'icyo gihe niko n'ubuyobozi bwari bumeze. Ubu rero ubwo abantu bamanuka bagasanga abandi hasi aho bari, yonyine ari bwo buryo bwo gukora bwiza, ko ntabwo twebwe tugendera ku bushake bw'abantu. Ntabwo wabwira umuntu nubwo ngo wowe ndagutegetse ube umugatolika, ni umutima w'abantu. Kugira rero ngo ibyo bishoboke nuko nyine abantu bahura bakaganira, bakerekana ibyiza byawe, n'abandi ubwo bakazaberekana ibyiza byabo. Ndakeka ari bwo buryo bwonyine dufite kwerekana uko Kiliziya Gatolika ifite ibintu byinshi byiza cyane abantu batamenya. Amasakramentu ugasanga abantu ntacyo bayumvaho, wenda abandi barigisha cyane kuturusha, ariko twebwe amasakramentu ni ikintu kiduhuza n'Imana, kiduhuza na Yezu Kristu wadupfiriye. Batisimu tubatirizwa mu rupfu n'izuka rya Yezu. Ukarisitiya ni duhabwa Ukarisitiya twibuka nyine urwo rupfu n'izuka bya Yezu Kristu. Amasakramentu yo gukomezwa, gushyingirwa, ibyo bintu rero ni ibintu, gusigwa kw'abarwayi, ni ibintu bishobora gufasha abantu iyo babyumvise neza. Iyo batabyumvise babifata nk'ibintu bikorwa bitya bidagira aho bihurira n'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Kuko ikibazo cy'amadini yose ni ikibazo cyo guhinduka. Nicyo kibazo urebye gikomeye, nk'uko ushobora none kuvuga uti ndi mu idini ugasubira mu byo wari urimo. Igabanuka ry'abakristo se namwe mujya muribona mu mibare y'abakristo mufite? Biragaragara cyane cyane abakiri bato, na statistique za leta zirabibona. Ntitubibona wenda mu nsengero, mu makiliziya, kuko muri kiliziya usanga abantu buzuye. Ariko cyane cyane kuva nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, abanyarwanda benshi bafite inyota yo gusenga. Kandi birumvikana habaye ikintu cyahungabanije iki gihugu ku buryo bukomeye. Abantu bakumva bakeneye Imana. Twageze ahantu umuntu yibaza yuko nta kindi nta wundi wagufasha atari Imana, kandi twari dusanzwe n'ubundi tubifite. Iryo gabanuka rero riragaragara, ariko hariho ibihe nyine amadini abantu baba bake. Ni nawo murimo wacu, ni ugushaka nyine ukuntu bongera hirya no hino. Ariko hari n'ikindi, aya madini mashya ikintu afite no babyita umwuka wera, ariko na kiliziya n'ubundi mufite roho mutagatifu, n'ikintu cyo kuvuga ngo Imana iravuze ngo. Mubona ubundi bira bintu byo kuvuga ngo umuntu akaza mu rusengero akavuga ngo Imana iravuze ngo, mwe mubifata gute nka Kiliziya Gatolika byo mwariko nk'abihaye Imana? Twebwe buriya ibintu byo kumva Imana ikubwira nibyo, Imana iratubwira, ihora itubwira, ariko dufite ibintu biri imbere y'ibindi. Dufite Bibiliya, dufite Yezu Kristu wadupfiriye akazuka, dufite kiliziya, ku buryo rero nta kintu
cyo kuza ngo umbwire ngo ubu ngubu Imana irambwiye ngo wowe gira utya, niyo twemeye, kuko tuzi ko bibaho, niyo twemeye amabonekerwa nk'uko babyemeye Kibeho, biba ari ibintu bimaze igihe kirekire, barebye, batohoje, kugira ngo utavugira Imana ibitekerezo byawe, ngo wowe wibwire ko wishyire mu mwanya w'Imana, uvuge ngo Imana irambwiye ngo ukora ibi ngibi kandi wenda atari byo. Ibyo biragaragara kuko hano mba iruhande rw'abasore n'inkumi, universite yari hariya, hari abantu bigeze kuza kumbwira, umusore n'umukobwa cyane cyane icyo gihe bombi ari umusore ari umukobwa, hari abantu ntibari hamwe, ariko kuza kumbwira ngo yewe Imana yambwiye ngo ni wowe ugomba kumbera umugabo. Kuko nzi umuntu yaranarwaye icyo gihe, avuga ngo abasenga bamubwiye ko agomba, yarwaye ziriya ndwara za sida, kuko abarwaye abasenga bamubwiye ko agomba gushakana n'umugore nyirakanaka. Ibyo Imana yaduhaye ubwenge buhagije kugira ngo twishakire umugabo, ashake umugore uko ashaka n'umugore nuko. Ushobora kuza kumbwira, kuko nabyo bijya bibaho, ubu ngubu Imana irambwiye ngo muri diyoseze uriya mupadiri ni umupadiri mubi, uyu nguyu niwe mwiza. Ibyo biragaragara, hari ikindi kibigaragaza. Imana itubwirira mu mutima wacu kugira ngo nyine twumve, tugire umutimanama, kugira ngo twumve, dukurikire inzira yayo, dukurikire ibyo Bibiliya itubwira. Ariko twebwe ntitwemera cyane ibyo bintu byo kuvuga ngo Imana iravuze ngo kanaka ubu ngubu biteye bitya. Hari inzira ihari igaragara. Imana yaduhaye amategeko yayo, Imana iduha abayobozi batubwira, kandi nabo ntibayobora uko babonye, bayoborera muri Kiliziya. Niyo batanyuze muri Kiliziya ntabwo biba ari byo mu buryo bwo gukora. Ni ukuvuga rero yuko twebwe ibyo amadini ndabizi arabikora, y'amatorero mashya, hari uza kukubwira ati Imana irambwiye ngo kurutya. Hari n'usaba amafaranga akaza akambwira ati Imana yakunyeretse ngo umpe amafaranga. Ariko twavuzemo ko dufitemo n'utubazo tw'amatsiko. Umuntu yakwibaza, hari umukobwa wigeze gukunda, cyangwa hari umukobwa wigeze ukunda mbere y'uko wenda ufata icyemezo cyo kujya kwiha Imana? Abandi basore bose ubona umukobwa ukabona ari mwiza, ukabona wabana nawe, hanyuma ukanyura indi nzira. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Nta musore utagira umukobwa yakunze, nta mukobwa utagira umuhungu yakunze. Uko gukunda bigomba kugira aho bihagarara. Birumva ntabwo ariko kubona umuntu ukavuga uti uriya ni umukobwa mwiza, yewe ndetse mukaganira, mutajyana wenda kukubana, ariko ibyo bibaho ku bantu bose. Ndakeka simbizi, ariko ku bantu bose. Muri no minsi none rero turimo kubona abapadiri bamwe tukabona bafashe icyemezo cyo kubivamo, bagiye kwishakira abagore. Mubona byariyongereye nk'uko natwe tubibona, cyangwa na mbere byariho tutabizi twebwe? Na mbere byariho, ariko ntibari benshi. Muri iyi myaka ya nyuma, ariko bituruka muri za 60 n'ibindi, nyuma ya konsili ya Vatikani ya kabiri, hari abantu bapadiri benshi bavuyemo, benshi, kuko batemeraga ibintu bimwe, batemeraga wenda kubaho nta bagore bafite. Nyuma biratuza, ariko ntibibuza abantu bamwe kumva yuko abapadiri nyuma bikakunanira, byakunanira ugahitamo kujya gushaka umugore.
yewe ibyo abapadiri bavamo mbigereranya kandi koko biyenda gusa n'iby'umugabo n'umugore babana. Umugabo n'umugore barabana bakundanye bagashyingiranwa bashakana, nuko uri umugabo mwiza uri umugore mwiza tuzabana, hanyuma byagera hagati bikanga bagatana. Natwe nuko warabwiye Imana ko uzaba wayo, ko nyuma bikakunanira, byakunanira rero ukagenda. Ibyo ni ibintu bisanzwe. hari abapadiri se bajya baza kukugisha inama mbere yuko bafata icyemezo cyo kubivamo? ubundi uri musenyeri abapadiri barabikubwira. Akenshi babikubwira baragize ahantu bagera wumva ari abantu bashaka kugenda. Ku bapadiri bagenzi babo kenshi bajya n'inama, akamubwira ati ye byananiye gerageza, nawe musenyeri amubwira ngo agerageze cyangwa iki. Ariko akenshi abasenyeri babona ibisa n'ibirangira, ariko ubundi nkeka yuko ntawe uvamo atyo, avamo ari uko yumva byamunaniye, yagishije inama abandi. Nk'uko mu rugo, nk'uko nahoze mbivuga, ntawe usenya urugo rwe atyo, abashaka agerageza, nyuma byakwanga ibyo. Iyi titire y'ubupadiri n'ubundi tubona ari titire ikomeye, kuko n'ababivuyemo nka Padiri Thomas, ariko ubundi muracyamwemera Nahimana? Hari ibintu bibiri: isakramento ry'ubusaserdoti. Isakramento ry'ubusaserdoti ni isakramento uhabwa, ni nka batisimu, ni isakramento uhabwa, icyo kimenyetso kikaba kikurimo iteka ryose. Ariko ukubaho noneho nk'umupadiri binyura muri diyoseze. Hari umusenyeri wemera yuko uba padiri, bikanyura no mu mategeko ya kiliziya. Ayo mategeko ntiyemera yuko umupadiri, twebwe ntabwo tujya mu nzego za politiki. Iyo uzigiyemo hari igihe wenda nko mu bintu bimwe umusenyeri bashobora kubyemera, nko nka komiseri mu bumwe n'ubwiyunge, ibyo birashoboka. Ariko ubundi ntabwo tujya mu nzego za politiki. Padiri Thomas rero we arashaka kuzaba perezida wa repubulika, yakoze yewe ndetse na guverinoma, ku buryo umusenyeri we uriya witabye Imana, musenyeri Jean Damascene Bimenyimana, yaramuhagaritse, ku buryo ubu ngubu atakiri muri murongo w'abapadiri. Ariko bwa bupadiri yahawe, rya sakramenti yahawe rimurimo, gusa ntabwo ari padiri ukora uwo murimo. Mbese ni nk'uko baguhagarika ku murimo. Ntiyemerewe gusezeranya abageni, ntiyemerewe gusezeranya, ntiyemerewe kubatiza, ntiyemerewe mbese ibyo umupadiri akora. Bibaho ko iryo zina padiri yaryamburwa? Ubundi padiri, ijambo padiri bivuga ni pater, ni père, nta kindi bivuga. Ndetse na monsieur abe ni iki Hebreyi kivuga père, umubyeyi. Iyo rero udakora uwo murimo, numva bashobora ntawe uri kwambura. Narigiye kuvuga ngo riragwa ubwaryo. Uba ufite umugore, uba ufite abana, uba ufite ikindi ukora. Urumva rero ntabwo, si ngombwa ko akomeza kwitwa padiri. Bari babivuyemo ukajya gushaka abagore, umuntu abise padiri abakosheje? Nta, wenda si ikosa, ni ukumwibutsa aho yigeze kuba, ariko ntibihuye n'ubuzima arimo. Muri Kiliziya Gatolika bemera amabonekerwa, hari n'abandi bemera cyangwa bavuga ko berekwa. Ibi bintu ni bimwe byaba bitaniye?
amabonekerwa ubundi wacu ubonekera abantu kenshi ni Bikira Mariya, ni Yezu, ni umuntu uva mbyite ntyo hanze akaza. Imana ni umutagatifu, ni Bikira Mariya, ni Yezu Kristu ukubonekera akaguha ubutumwa nk'ubutumwa buri hariya batanze ikibeho. Kwerekwa ubundi ntabwo ari ijambo dufite twebwe muri Kiliziya Gatolika. Kwerekwa ni ukuvuga yuko akenshi uko nabibonye ni wa muntu wicara akumva mu mutima we Imana imubwira iki ngiki, akavuga ati neretswe. Nibyo rero navugaga, uwo nguwo biba ari ibintu bye ku giti cye, biba ari ibintu wenda Imana yamubwiye, n'ubonekerwa kugira ngo tuzabyemere nk'uko nabibabwiye bifata igihe kirekire kugira ngo urebe koko niba ari byo. Hakajyamo abaganga bareba niba atari ibintu himba uri muzima, hakajyamo abantu bakurikiye teolojiya kugira ngo barebe niba ibyo uvuga bihuye n'ibyo Imana itubwira n'icyo Kiliziya itubwira. Kuko ntushobora kuvuga ngo yewe nabonekewe none mbabwiye ko Yezu Kristo tuvuge atari Imana. Icyo gihe amabonekerwa yawe nyine ntacyo yabavuze, ntuhuje n'ukwemera Gatolika. Ntabwo rero Imana ishobora kuvuga ibintu bidahuje n'icyo uri cyo n'ibyo yatubwiriye muri Yezu Kristo. Muri Kiliziya hagaragaramo amashusho binagaragara ko abakristo bayaha agaciro cyane. Abaye atari muri Eglise Katolike hari umwimerere waba utakaye, ubundi asobanura iki ko wenda hari ababa bavuga bati hari amashusho habayeho mu mateka ya Kiliziya kera mu kinyejana cya 5 abantu bitaga iconoclast bangaga amashusho. Iconoclast ni ukuvuga abasenya amashusho. Bukeye na bariteri baje abaprotestanti bavuga yuko kugira ishusho mu Kiliziya ari ukuyisenga. Ariko amashusho ni ikintu kibutsa umuntu nta kindi. Yewe n'ishusho ya Bikira Mariya ni ikintu kikwibutsa, ntabwo ari Imana, ntabwo ari ikintu kijyanye n'ukwemera kwawe. Ukwemera kuba mu mutima, ibyo ngibyo ni ibintu bikwibutsa. Nk'uko tugira andi mashusho, ufite n'ifoto yawe, ufite ifoto ya Perezida wa Repubulika mu masalon, ufite ifoto ya Papa, ni ikintu kikwibutsa, ntabwo ari ikintu kijyanye n'umwimerere n'umwimerere w'ukwemera. Ariko kuva kera mu Kiliziya ibyo bintu barabikoresheje kuva kera. Rwose hari umuntu w'umusore hariya ndabyibuka wigeze kumbwira atari ko mwazashatse ifoto imwe ya Bikira Mariya ukaba ari we mutwereka, kuki hari wa Bikira Mariya benshi. Urebye ntabwo hari wa Bikira Mariya benshi, ni umwe. Ariko uburyo bwo kumwumva, uburyo bwo kumwerekana buri kwinshi. Icyangombwa ntabwo ari cya gishushanyo ureba, icyangombwa ni icyo bikubwira. Hariya urabona amashusho wenda Bikira Mariya hariya n'ivuka rya Yezu Kristo, uramubona nk'umubyeyi ari hamwe na Yosefu Mutagatifu. Hepfo hasi yaho urabona umutima wa Bikira Mariya n'umutima wa Yezu. Ni ikindi bitubwira. Sinzi niba ari ibintu, hari n'andi hano menshi. Ariko ntabwo ayo mashusho cyangwa ayo avuga ikindi, ni ukuvuga ko kwibutsa, ni nk'ishapure, ni ukukwibutsa ko wa muntu afite agaciro imbere y'Imana. Buriya baranatubeshyera
ngo dusenga amashusho, dusenga Bikira Mariya, ariko iyo ubuze isengesho rya ndakuramutsa Mariya, igice cya kabiri bavuga ngo Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Abatagatifu rero Bikira Mariya bose baradusabira, tubasaba kudusabira. Uwukiza n'umwe ni Imana, ni Yezu Kristo. Abandi bose ntibakiza, barasaba, barafasha. Abatagatifu ntabwo kuba umutagatifu uba umutagatifu utya, ni Kiliziya ibyemeza, Ikiliziya ibyemeza. Ubwo rero kandi ikabyemeza iturutse ku kuntu wabayeho, ku mariti wagize, ku mico wagize, ku buryo wakoze wabayeho nk'umutagatifu. Niyo mpamvu twebwe dufite bifata igihe kirekire kugira ngo ugire abatagatifu benshi. Dufite nk'abatagatifu b'i Bugande, bariya bapfiriye Imana. Dufite abandi muri Kongo ba Noirite n'abandi. Ubu mu Rwanda turimo turareba niba hataba abatagatifu, umuryango wa Rugamba Cyprien na Dafroze niba bataba abatagatifu, ariko byemezwa na Kiliziya, kuko ntabwo umutagatifu w'iwanyu gusa, umutagatifu wa Kiliziya Gatolika yose. Nkabo nuko bapfuye bagakomeza bakaba hamwe bakabica, byerekana urukundo. Hari n'abandi tuzagerageza kureba ukuntu bajya mu rwego rw'abatagatifu, kuko bafashije abandi cyangwa banze kwitandukanya n'abandi igihe cya Jenoside, abantu nka ba Felicita, abantu n'abandi. Hari indi ngingo twumva mwagira icyo muvugaho, ibijyanye no gushyingirwa kw'abahuje ibitsina. Ubona ko hari abaharanira uburenganzira bwa muntu hirya no hino ku isi bagenda bavuga bati abariya nabo ni abantu nk'abandi, baremwe n'Imana nk'uko natwe twaremwe, bashobora gushyingirwa bagakora ubukwe bakaba banasezeranwa. Ndetse hari n'icyavuzwe muri iyi minsi ngo papa yaba yaragize icyo abivuga, basa n'ubishyigikiye, ariko Eglise Catholique irabivuguruza. Mugire icyo mutubwira kuri iyi ngingo. Ubundi Imana iturema turi abagabo, ko igitabo cy'Intangiriro kibivuga, turi abagabo n'abagore. Umugabo afite uko ateye n'umugore afite uko ateye. Kuva rero mu ntangiriro ntabwo Kiliziya yemera ko abagabo babana n'abagabo n'abagore bakabana n'abagore. Kuva kera rwose, nshobora no kubasomera ahangaha, nicyo cyatumye mbizana ku gihe ikiragano cya kera, ku ibaruwa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abaromani 11 mu ntangiriro yayo 26 kugeza kuri 27, ibivuga ku buryo bukomeye. Ikavuga ngo nicyo cyatumye ivuga abantu batakurikira Imana, nicyo cyatumye Imana ibagabiza ingeso z'urukozasoni. Dore abagore babo bateshejwe gukoresha imibiri yabo ibihuje na kamere. Abagabo nabo aho kugana umugore uko kamere ishaka, ubwabo bagurumanirana irari. Umugabo agakorana n'undi bitera soni, bityo bikururira ingaruka mbi ikwiranye n'ubuyobe bwabo. Ni ukuvuga ko n'igihe cy'Abaromani, Bibiliya iduha n'ahantu Sodoma tubwira yuko hari abantu babanaga batyo, ko Imana yabihannye, ariko Imana yahaniye Sodoma.
noneho ubu turi mu gihe umuntu avuga ngo yewe ndakora ibyo nshatse, yewe ni uburenganzira bwanjye, niba nta wundi muntu mbangamiye ari ubuzima bwanjye ntacyo bitwaye. Ndetse ibihugu bimwe birabyemera, yewe ndetse n'amatorero amwe arabyemera. Buriya hari amatorero abyemera hirya hino, ariko muri Kiliziya Gatolika no muri gatisimu dukoresha ya Kiliziya Gatolika nimero 2357 ivuga yuko ukubana kw'abantu bahuje ibitsina ari ibintu bitari byo, ari amahano. Icyo nicyo cya mbere. Ariko icya kabiri noneho kugira ngo ngaruke ku bya papa, papa icyo avuga aravuga iki? Papa icyo avuga aravuga ati abo bantu bari mu muryango, ntabwo umuryango ugomba kubaha akato, ntabwo umuryango ugomba kubajugunya. Noneho rero agaporopoza, we ntavuga mariage y'abahuje ibitsina, avuga ijambo akoresha ni mu Gispagnol convivencia, ni convivence, ni ukubana abantu bari hamwe ariko batari, ntabwo avuga mariye, umugore n'umugabo atari kuko mariage muri Kiliziya ni umugore n'umugabo, iyo mariage. Abandi ni convivence, ni nk'ukuntu abantu bandi bashobora kwishyira hamwe bakabana. Akavuga rero abo bantu ibyo ari byo byose bamaze no kuba benshi ubu ngubu bagombye couverture légale, ni ukuvuga bagombye amategeko abarengera, kuko hari ibintu byinshi bindi bidakunda. Abo bantu basigaye bagira abana babo ntibabone ukuntu uburage bw'ababyeyi kuko amategeko atabyemera. Ibihugu by'i Burayi rero na Amerika, hari ibihugu byinshi bitangiye kuvuga ngo bon ntacyo bitwaye n'imubare kibabane, ariko mu Kiliziya ntabwo byemerwa. Nagira rero ngo nongereho ibintu bibiri. Uwabiteye ninde? Uwabiteye ni umuntu witwa Evgeny Afinevsky. Ntabwo biriya papa yigeze abivuga. Uriya mugabo Evgeny Afinevsky wakoraga anniversaire y'imyaka 48 yari afite, yashatse gushyira hamwe ibyo papa yaba yaravuze, ibyo papa yavuze hirya no hino kuva yewe akiri Buenos Aires muri Argentine, nari na papa mu bintu bitandukanye mu gihe gitandukanye. Hari n'ibintu abanyamakuru bigeze kumubaza mu ndege, araza abishyira hamwe akora igitabo, noneho akora filime. Noneho rero muri iyo filime abantu baragenda bareba mu icyo ngicyo bati papa noneho yemeye ko babana. Donc ni murabona ibintu uko tubivugana ubu ngubu, wenda ejo nindi n'ahandi tuzongera guhurira, ntabwo ari kimwe. Iyo rero ibyo bintu bifashe ukabishyira hamwe ntibikunda, nta nubwo rwose bihuye n'ikintu yaba yaravuze. Icya kabiri, muri Kiliziya Gatolika niyo papa yakwibeshya akabivuga, ntabwo ari ibintu bijyanye n'ukwemera, kuko ibi bintu ukubana kw'abantu bijyanye n'ukwemera hari inzira binyuramo. Inzira binyuramo ni izihe? Ni konsili ihuza isi yose. Inzira binyuramo ni sinode y'abasenyeri n'abantu benshi bahura muri sinode. Inzira binyuramo tuvuge ari nka utasanga icyaha bwa Bikira Mariya. Papa Pio wa 12 niwe wabyemeje, yabajije abasenyeri b'isi yose mutange opinion yanyu. Niyo rero papa yaramuka bivuze ntaho bikora ukwemera Gatolika, gusa biba biteye agahinda. Gusa rero noneho n'ubu ntiyabivuze, papa baramubeshyira, niyo filime yabiteye, noneho abantu bavana mu ibyo ngibyo
nicyo cyatumye no muri iryo tangazo nabahaye birimo yuko papa atigeze abivuga kandi ubundi bitajyanye no kwemera gatolika. Igitsina gore by'umwihariko no mu Rwanda aho bashyizwe mu nzego zifata ibyemezo ku kigero kiri hejuru mu mibare irabigaragaza. Ese Kiliziya Gatolika irateganya ko abagore nabo bashobora guhabwa nk'upadiri? Tubabona bari ababikira, ariko se umupadiri w'umugore tuzamubona ryari? Yewe uwo nguwo bizafata igihe, atari uko hari icyo dupfa n'abagore, ni bashiki bacu, ni ba mama baratubyaye, ariko kugeza ibi nibyo nahoze mbabwira, kugeza ubu uburyo bwo gukora bwa Kiliziya bwahaye abagabo uwo murimo wo kuba abapadiri n'abepiskopi yewe na papa. Bitavuze yuko abagore badafite agaciro. Abagore bafite agaciro gakomeye. Kiliziya nta kintu yashobora nta babikira. Urabona ababikira ukuntu bangana ku isi n'imirimo yabo bakora n'iki, ariko umurimo wo kuba padiri uwo nguwo muri Kiliziya wahawe abagabo. Ikihe rero byo bintu bizahindukira ni bya bindi navugaga, hagombye konsili bikora, cyangwa ikindi kindi. Igihugu gitoya nk'u Rwanda kidafite abakristo benshi ku isi kibonye Cardinal Musenyeri Antoine Kambanda. Ibi ngibi bivuze iki? Hari abahise batekereza bati ese aho si impano Vatican yabihaye u Rwanda kugira ngo wenda agarure isura nziza ya Kiliziya Gatolika hagati y'u Rwanda na Vatican? Ariko twebwe dufite abakristo benshi. Urebye u Rwanda muri statistique ni igihugu dufite abakristo niyo bagabanuka. Buriya ntabwo mbere twigeze turenga 49-50 na mbere kwijana. Tugira ibikorwa byinshi. Abantu benshi bashobora kubwira bati tugiye hariya mu ivuriro, ntabwo tugeze turenga aho ngaho. Nubwo statistique za mbere hari igihe zavugaga abantu 75 ntibishoboka, ntabwo twigeze tugeraho. Duteranye n'abandi bakristo, ni ukuvuga aba protestanti, twari hafi 70 n'abandi 75. Ni ukuvuga ariko abo ngabo 40 n'abandi ni benshi. Nka Tanzania ifite 30%, Kongo nayo ifite benshi. Ni ukuvuga rero imbere na mbere dufite abakristo bahagije, ariko ntibihagije kugira ngo be kardinali. Hari naho papa ashyiraho mu kardinali. No mu bihugu by'Abarabu wenda hari abakristo bake cyane, nka Alger hari abakardinali bahaba, umukardinali uhari. Kuba umukardinali bivuga yuko mbere na mbere ari ibaruwa yandikiye abakristo bamaze kuba we, basomye mu Kiliziya mu makiliziya yose. Kuba umukardinali bivuga mbere na mbere yuko uwo muntu afite i Roma papa yamuhisemo kugira ngo amufashe. Abo bantu nibo batorwamo papa, nibo batora papa. Abo bantu ni icyubahiro, urebye ni icyubahiro baba bahaye aho hantu habaye umukardinali. Ariko si icyubahiro mbere na mbere cy'imibanire yacu na leta. Nubwo imibanire yacu na leta ari myiza, ntabwo hashize igihe rwose imibanire ngubu, hari igihe wenda abantu bavuga bati imibanire ya Kiliziya na leta ntabwo ari myiza cyane, ariko hashize igihe na Perezida wa Repubulika yagiye muri Vatican na madamu we. Ni ukuvuga rero yuko ari ibintu
leta na kiliziya ntabwo duhanganye, turafatanya, tubanye neza urebye. Kubyumva rero utyo ndakeka atari byo, ni amafuti kumva yuko ari uko wenda Vatikani yashaka kwiyegereza leta kurushaho, nabyo byabaho, ariko naho ndababwira no mu bihugu nk'ibihugu by'Abarabu naho harari abakardinali, kandi yewe mbona mu mibanire yacu na leta ni byiza ko haba ikintu nka kiriya. Ni icyubahiro ku gihugu, ni icyubahiro kuri leta. Iteka banareba n'ukuntu icyo gihugu wenda kimeze, ukuntu mubana. Natwe ubwacu ni icyubahiro kuri twe, nk'ibyo tugerageza gukora byose ku bijyanye n'ubwiyunge bw'abantu mu makiliziya hirya hino. N'ubu ngubu ku cyumweru mfite abantu akenshi ntibavugwa cyane kuko aba ari bake cyangwa hari igihe baba benshi, ariko mfite abantu nko muri paruwasi ya Cyahenda nzajyamo ejo bundi, hari abantu 20 bemeye kongera kubana, abiciwe muri jenoside n'abiciye abandi. Nabyo nacyo ni ukugira bati bo mwebwe inzira murimo ni nziza, ni n'inzira yewe ishobora guha abandi urumuri. Ibindi bihugu birwana biri mu mahane cyangwa iki, ariko ntabwo ari abo babyumva batyo, wenda ni uko baba batekereza ukundi. Bisaba iki kugira ngo umuntu abe karidinali? Nari ngiye kuvuga ngo ntacyo, ariko kirahari birumvikana, ni uko papa gutora. Nk'ubu ngubu papa yatoye abakardinali 13, muri bo harimo abapadiri bazwi bakomeye nk'uwigisha papa, abapadiri 4 n'abasenyeri 9. Muri Afurika muri Afurika ni Musenyeri Antoni batoye gusa yatoye, ariko muri Afurika hari abakardinali 20 niba ari 4 cyangwa 8 sinzi neza. Abakardinali bageze ku 130 n'abandi. Ni Roma, ni papa ubivuga akenshi utanabizi. Ubu nka Musenyeri Antoni babivuze atarabizi, bamubwira ko yatowe akaba kardinali. Gusa ni Roma babikora, ni papa ubikora mu bushishozi bwe. Hanze abantu baba bavuga ngo kiliziya cyangwa se idini ni kiliziya gatolika, hanyuma ngo ikipe ni Rayon Sport. Ibintu bya football mujya mubikurikirana, umupira w'amaguru, hari ikipe mufana mu Rwanda cyangwa hanze? None umuntu atubwire iyi kipe ikundwa na benshi nk'uko babivuga, mu minsi yashize ikibazo cyagiherutse kugera ku mukuru w'igihugu, imbaraga zayo zishingiye he? Kuki abantu bayishyiramo kugeza n'ubwo bavuga batabaza umukuru w'igihugu ngo dutabare ikipe yacu irapfuye? Yewe rero kuva nkiri muto ndabona Rayon Sport yabaga ahangaha i Nyanza. Twebwe turabafara turi mu Nyakibanda, ukuvuga ko twateraga umupira kenshi bakadutsinda. Baradutsindaga byinshi, banza hari igihe badutsinze 9-0 nk'ibyo ngibyo, bakadutsinda twarangiza tukabaririmbira. Rayon Sport ni ikipe twese twari tuzi kuko ari ya kera, twese twafanaga. Ngubu nka Musenyeri wa hano Butare na Mukura urabyumva, ni ikipe ikomeye kuri iyo yambaye neza, ubona abantu bishimye. Iyo yatsinzwe abantu bakababara. Ariko nkeka yuko icyiza cya Rayon Sport n'ubwo bukuru bwayo, ni ikipe yanyuze mu bintu bica muri za jenoside, irakomeza kugeza na n'ubu. Ni ikipe rero ikwiye gukundwa. Hari ikipe mufana mwebwe? Iyo ngiyo Rayon Sport hanze y'igihugu? Hanze y'igihugu rwose urambaza. Ubundi hanze y'igihugu i Burayi mpari njye mfana
ikipe mu gihugu, ntabwo ngira imwe gusa, kuko nabaye mu Butaliyani nafanaga Juventus, ubu ngubu iracyanakomeye. Mu yanjye muri Espagne yari Real Madrid, mu Bwongereza yari Chelsea, mu Budage ni iyi ngiyi ntuza Bayern Munich. Donc aho ndi hose mfana ikipe, nshaka iyo mfana, kuko gufana ni ukujya gusakuza imbere ya ntuza wenda ya televiziyo ukishimira yuko ikipe yatsinze, ntabwo bikomeye. Ariko ikintu sinigeze njya kuri stade, ngewe mfanira muri fauteuil kuri televiziyo. mu Bwongereza nayo Chelsea niyo yari yanjye na kera na kare. hari ikintu cyababaje n'icyabashimishije kugeza aho mugeze? Baragukubita we abantu bari icyo cya nyuma icyambabaje cyo kiragaragara. Cyambabaje n'icyababaje abanyarwanda bose. Nari padiri mukuru icyo gihe muri 1994 ni jenoside. Nta kintu nkeka gishobora kungana nayo mu bubabare umuntu agira. Kubona abantu bapfa sinabyo gusa, kubona abantu bica abandi, harimo abakirisitu banjye Gitenyo, bamwe barica abandi baricwa, noneho ukibaza ugasigara wibaza utari ku ubungubu turi hehe, bimeze biti. Jenoside ni ikintu kibi cyane, uko ubundi intambara yose isiga abantu ari babi kurusha uko batangiye itaratangira. Ariko jenoside ni ikintu cyakwiriye igihugu cyose, ikintu kitareba umwana, kitareba umusaza, kitareba umugabo, kitareba umugore. Na n'ubu ndababwira ukuri sindayumva, sindumva ukuntu ibyo bintu byaje. Ni ibintu biza abazungu batubwira mu bitabo byo escalation, kuzamuka kw'ibintu, ariko kubona abantu bicana, ukabona umuntu atinyuka kwica umugore we, ukabona yica abana basa, ukabibona atari ibintu bakubwira, ari inkuru mu bantu uzi. Bon, kunshimisha bidaba birumvikana. Mba padiri narishimye, kimwe mu bintu byanshimishije. Ibindi nabonaga ari ibintu bisanzwe. Umwana avuka iwabo akakura akagera igihe aba umuntu mukuru, ariko ubupadiri byo byari ikintu gikomeye kandi narifuje. murakoze rero, turabashimiye. Murakoze namwe. Twavuze ku bintu byinshi. Yewe ubutumwa ni bumwe, ni ukubwira abantu yuko kwemera Imana aho waba usengera hose, ni bidama usengera umugatolika ni byiza, turi kumwe, ariko n'abandi kwemera Imana. Buriya hari ijambo rikomeye rya Mutagatifu Agusitini n'ubu ndakigisha, avuga ko urebye mu buzima hari ibintu bibiri: gukunda Imana kugeza aho ushobora wowe ubwawe kwiyanga, wenda uba nk'umumaritiri, cyangwa kwikunda kugeza aho wanga Imana. Abantu rero ngubu turikunda, ntidukunde n'abandi, kuko nta Mana tuzi. Kwemera Imana ni ikintu gituma duhinduka. Uko guhinduka ni ngombwa kugira ngo abantu bakure, n'igihugu kigikure mu mutima. Naho ubundi iyo abantu bireba gusa, bakishyira mu mwanya w'iyo Mana, bagashaka ibintu akaba ari byo barishyira imbere, nta kuntu ibintu n'ibyo bintu bashatse bitasenyuka. Murakoze namwe. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.